Urakeka ndi indaya? Una chuchiplay. Kuba nahuye n'umukobwa tukaryamana. Madre mía, que hace 2 días quería quitarse la vida. Uriya mugore twaryamanye iminsi 2 ishize yashatse kwiyahura. Dándole cariño. Numva nagombaga kumwereka imbabazi, nkamuba hafi, atazongera no kwiyahura. Manos. No, Papa, rimwe na rimwe amarangamutima aratuganza. no era luz. Umwana nk'umusinzi cyane urenze papa yamuzaniye ako kunywa. No digas nada. Akira, mama wawe ntubimubwire. Sé que tuvo una aventura con su monitor de yoga, pero bueno. Mama wawe ndabizi nawe yancaga inyuma akaryamana n'umutoza we wa yoga. Ba batoza bakoresha abagore banyu siporo, bariya nibo babi. Papá, creo que deberías empezar a olvidarte de mamá. Ndakeka nicyo gihe ngo wibagirwe mama, papa. ¿Cómo me voy a olvidar de tu madre? Gute nakwibagirwa mama wawe? Porque es una historia de amor que yo no querría para mí. Urukundo ukunda mama ni urukundo ntakwifuza ko umuntu ari wese agirira umuntu. Hemos ido de vacaciones. We na mama narababonye tukiri abana ukuntu mwakundanaga, ni urukundo rutabaho. Twajyaga mu biruhuko, Cogido ya tukajya mu mato, mu birori, y cenas de verano. turi abantu benshi. Los dos siempre se iban los Ariko iyo ibirori byabaga birangiye, mugarutse mu rugo weho na mama, Nunca os quedabais. mwazaga muvuga ngo murananiwe, ntihagire n'uvugisha undi, ntimwongere guseka mugeze mu rugo. Mbega ni kwa kundi ubona ababyeyi bawe, papa na mama, iyo bari mu rugo nta n'umwe ujya uvugana n'undi, nta n'usekera undi, ubona ko ntawishimiye undi. Ariko bagera ahantu mu birori by'imiryango n'ahantu hahiye, ukabona bari guseka bishimye, berekana ko n'abari umuryango wishimye. Uyu mwana ngo niko yakuze abona umuryango we. Que eso era lo Kubera ko nari nkiri umwana numvaga ari ibisanzwe, ariko abantu bakuru bakundana. Hasta que me enamoré y descubrí Ariko nanjye naje gukura nkunda umuntu, umenya uko gukunda bimera. Nibwo namenye ko weho na mama mudakundana. Buriya abana banyu ntabwo baba babizi, ariko buriya uri umwana ushobora kwitegereza papa wawe na mama wawe, ugakurura kuva mu buto, ukamenya ko bashakanye buri umwe hari ikintu akurikiye ku wundi, batigeze bakundana na rimwe. Bibaho. Uyu mwana nawe asigaye abibona amaze gukura. Katorore. Nunca te he visto bailar con mamá como bailabas ayer con Elena. Sinigeze nkubona ubyinana na mama nk'uko nakubonye ubyinana n'uriya mugore mwahuye. Manera. Mama wawe yankundaga mu buryo bwe. Y esta mujer, Elena, Uyu mugore twahuye witwa Elena, tiene otra forma de ver la vida, más impulsiva. we ni umuntu wiberaho ubuzima bwo guhubuka, asaragurika, ni umusazi. Por eso me fui. Niyo mpamvu nagiye, niyo mpamvu nabasize nkagenda. Decía justo que pudieras tener un recuerdo así. Kuko nagira ngo uze kubyinana n'uriya mugore, basi nawe ujye wibuka ko ari umugore mwabyinanye urenze utwika w'umusazi. Niyo mpamvu nabahaye akanya.